ndasubiramo reka nkusubiriremo nsubiriramo ku ishuri bavuze ko barya dodo bakarya amashu akawunga n'umuceri harimo n'amavuta n'igikoma cy'amasaka wenda kivanze n'ibigori ababyeyi baremye inama baravuga bati mwo gacwa mwe abana bacu byagenda bite ngo babone amata wenda kumwisho w'ukwezi wa buri kwezi ubwo wenda n'amezi atatu biga dore gitera akavuga ati reka tubikorere imibare banywa litiro zingahe banyoye ikigo cyose bati banywa litiro wenda igihumbi n'urugero kuko umwana wenda yanywa inusu ngo ni nk'ibihumbi bibiri byiga n'urugero babikoreye bavuga ati umubyeyi yatanze bitanu abana banywa amata inshuro eshatu mu gihembwe bose bakarya n'inyama twaguramo n'inka ebyiri bakarya inyama mu gihembwe rimwe n'urugero ntanze simbizi uko imibare ikoze nibyo nimajine barangiza bakabyemeza bakabisinyira bakabishyira mu myanzuro ababyeyi bagatanga ayo mafaranga kuko ntibahinduye minerivare nta kindi kintu bahinduye usibye utwo tuntu twomba ababyeyi be nge nasigaye n'ibihumbi icumi buri gihembwe hazaguma bitanu ariko hari bitanu bitangwa bitazongera gutangwa iby'inyubako yo kubikamo ibikoresho abana bakoze mu bumenyingiro niba ariko twabisomye yego iriya kandi ni tiveti yego kuba abana bahisemo aho babika ibikoresho byabo bigiyeho ababyeyi bagasanga ntacyo bitwaye bakabyemeranya mu by'ukuri ikibazo ubu nesa yagiye gusuzuma iki nesa igiye kukumva induru y'abavugira kuri mikoro ivumbagatanye uburenganzira bw'ababyeyi ababyeyi icyo bemeje numara kugikuraho uzongera kubabwira ko abana ari ababo gute icyaba kibi ni uko aya mafaranga yaba yatanzwe babishyize mu kintu kimeze nk'inyanja twogamo imeze kuri iyo ariko subizaho kiriya kigo cy'amashuri tukirebe ikigo cy'amashuri kiri Karongi ni umurenge wa Tumba groupe scolaire Gisovu TSS technical secondary school ibintu nk'ibi TSS yego ikintu ndimo mvuga byaba ibyago nanabivuze muri comment yanjye nakoraga aya mafaranga yavuzwa atya inama itarigeze yemeza icyo agiye gukora nyirizina ibyo bihumbi bitanu bya buri gihembwe simbona se ariko nanone kadusubire kuri iki ibi bihumbi mirongo ingahe bavuze mirongo inani na bingahe bya minerivare mwaba muzi ko birimo ibyo kurya umuceri muzi kugura muzi ibiciro biri hanze aha birahanitse niyo mpamvu abana bacu baza kugwayo nge hari ishuri nagiyeho manseri yicaza ababyeyi arabwira tutishoboye muri twe turamwunganira kuko kutishobora si icyaha ariko nibura ufite inshingano wowe ushoboye iki twe dufite amafaranga wowe ushoboye iki ndabona ababyeyi bamwe aravuga ati ushobora kuba udafite n'amafaranga ariko aho utuye mu gishanga cy'iwanyu weza imboga ati buri uzi ugiye utekereza ukavuga uti rimwe mu kwezi ni urugero wenda uturiye ishuri nzajya nshyira dodo mu mufuka nzishyire mansera agaburira abana ubwo wenda niwe uyobora ikigo nuko ariwe ntanze urugero uko ariwe nabonye ati imboga tukazironga tukazitaho tukazagaburira abana tukazungana kuzacu ati twe twasuzumye umutima ufite wo gushaka ko umwana wawe ufite umusanzu nawe ushaka gutanga wowe ufite iki kuri bitwongeyeho ati ibyo kurya bazana abana barasonza ngiye mfite abana b'abangavu sinshobora gufata abana barimo gukura ngo mbime ibyo kurya mwaba muzi ko abana b'abakobwa bageze muri iyi myaka n'abasore bagwingira umwana w'umukobwa ntajye mu mihango pe kubera imibereho akanga kumera amabere umuhungu ubwanwa bukabura nk'ubwantuza yewe data we nari ngiye kumuvuga pe kandi abantu ntibajya bamureba mu kiganiro urumva bukaba ubwanwa ntabwo buhuriye n'ibiryo umusore gukuniga ijwi bikanga no kuba nka kamarade kwa kundi ngo aryama karota atwaye ikamyo atagira n'igare nabyo ngo bikabura bigahera kubera ko umubiri nyine urakonje ufite ubwo navuga ngo ntabwo inyagamburiro kuko ushonje uripfumbase ubundi ku mubiri wacu ibihinduka byose tureba uburebure uko umwana asa n'uko agaragara n'ubwenge bishingiye ku byo twariye ababyeyi bamaze kwemeranya ibyo bagomba gutanga akavuga ati twebwe muri ku wa gatandatu abana banywa amatanu aya mafaranga leta yemeye nka minerivare nibyo ariko abana ntibanywa amata kandi abana bari basanzwe banywa amata ku giciro twari dusanganywe
none reka tubibarire bazanwa amata mutanza ngahe bakabivuga ese ko twaryaga inyama buri kwezi bazazirya bigenze bite bakabivuga ko banwaga igikoma kirimo isukari nujya kubireba ibigo bimwe biri abikoma banwa amasukari bifite amasukari birabaza biragenda bitu sibyo ko isukari yatari ikibazo ibuze cyangwa kaboneka ni kibura bakarya oya nta nikivuze habone kumunya ariko isukari singombwa rwose baka ababyeyi bakabyemeranyaho ntekereza ko ntago ministeri w'intebe cyadashaka ni ibigo by'amashuri bitegura uburyo bwo kwiba ababyeyi ariko ababyeyi baremye uzi gitangaje sinzi niba hanyuma se ababyeyi bashobora gutanura cyangwa gutandukanya hagati y'umugambi ikigo cyicaye kigategura kubiba nibiri byo ibyo bintu ko nubundi ibitari byo bihishwa mu biri byo reka nkwereke ibitari byo iki ni gihembwe bagiye gutanga cya gatatu nibiri abaruwa aribwo yanditswe sinzi niba aribwo yanditse sinabirebye nibwo yanditswe niki gihembwe niki gihembwe niba abana nibataha bakabwira iwabo bati mwongeyeho bitanu mutangaye kubaka inzu yanzu ntibigeze basiza ubundi bikoresho twakoze biracyanyagirwa hanze icya kabiri icyo bavuga ngo bazatwunganira bari bavuze ko baza kutugurira wenda ibi pankarati byo gushushanyirizaho kuko ibyo leta itanga byabaga bike tukavuga ngo ababyeyi mwongereho kuko bavuze ngo gufasha abana mu myigire ntabyo bazanye na bya bitanu mwatanze mu nama bababwiye ko ari iby'amata tuvuye ntayo tunyoye nibwo ababyeyi bakwiye kubaza directeur bati ko watwatsi bi abo bana se baba hari mu nama suzuki inama iba bari mu mashuri umubyeyi yabaye atabwira umwana ibyavugiwe ku ishuri yigaho ubwo afite ikibazo nabiga muri primaire bato yuvayo inama iremuye y'ababyeyi ukaza ukavuga uti mwarimu yatubwiye ukuntu abana mwiga muri uyu mwaka mukubagana nawe urimo yatubwiye ko twongera gufasha abana gusubira mu masomo barangara ukamubwira ibyabaye mu nama niba batabikora babikore kugira ngo umwana kuko umwana niwe mutanga amakuru ku mubyeyi kumenya niba icyo umubyeyi yatanze gihwanye n'icyo umwana abona nge niyo ntuza nabifashemo igihe noneho ibyo bavuze gukora kuko twabonye itangazo ntitwabonye umwanzuro icyo amafaranga azakora nyirizina usibye ariya y'inyuma cyangwa ariko baratubwira ko hari inama y'ababyeyi inteko rusange y'ababyeyi yabaye bakabiganiraho bakabyemeranya sinze kwibeshya ariko nge nigeze ngana n'umubyeyi wa complainingaga imuhanga ambwira ngo ibihumbi icumi bongeyeho ntibuka icyo bari bubikoreshe nacyo ndamubaza se mu nama bavuze ko bikomoka ku kini cyo ati ntago nayiremye nicyo kibazo gihari leta yabemereye ko kuri aya mafaranga ibihumbi mirongo inani na bitanu ikigo cyishyura yemerewe kongeraho umubyeyi yemerewe kongeraho atarenze ibihumbi birindwi yego sibyo kubera icyo atarenga birindwi icyo bavuga kubera ko ibyo bihumbi birindwi bishobora gukora nyine kuri izo imagezi utundi tuntu dushobora kuza utundi tuntu ikigo gifite nk'umwihariko sibyo kuko ibigo ntibisa ndaguha urugero umwana w'umuvandimwe wanjye afite ahantu yiga bo hari amafaranga ibihumbi bitatu kera batangaga icumi bitatu batanga byo kugira ngo bategure amarushanwa y'imikino baguramo yinifomu imyenda y'abakinnyi imipira na godiyo ziri ku rwego rwiza ariko agatangwa n'ikigo cyose kuko ikipe ikinira ikigo ababyeyi barabyemera rwose nigeze nitabira inama yo kuyisibye bakwica kuyisiba umwana atahana ibaruwa ukazaza umuzanye kwisobanura impamvu utaremye inama bakaba bati niyo ataje ushobora kohereza undi muntu uri responsable kuko niyo uhageze ukamusinya ko mwaje wandika isano ufitanye n'umwana nabwo kandi deregiteri hariya ntabwo ari umuntu akagerageza kuyisuzuma ariko ngewe ndabyumva cyane noneho bakemeza iyo si bitatu bagatanga n'andi we yahanganye nabyo n'andi ngo bine yo kugura indagara kuko mu bigo by'amashuri ngo ntago biteganyijwe nk'indagara we rafata bya bihumbi bine ngo akajya ku isoko akagura indagara akazishesha zikabifu akazizana uko batetse imboga izo arizo zose byaba ibishyimbo byaba iki byaba ibindi byose abana barya bakaminjiramo nk'ibiro nka bitanu ababirya bakabirya batabirya nyine urumva baba bahari nabo bakabakuriraho kuko abantu bose ntibarya ibintu kimwe
ariko iyo ushaka kumva niki ahanganye nuko abana bati nubwo barimo kurya kawunga n'ibishyimbo gusa hari akandi kantu ashyiramo gatuma imirire iguma kuri refu nziza iyi babyeyi nane sivuga ngo igiye kuyisuzuma nisuzume niba inama y'ababyeyi yarabaye niba ari directeur wicaka byandika byitira inama y'ababyeyi babikansorira nari ngerageje kuvugana na n'ubuyobozi bw'ishuri ariko bari mu nama bambwiye ko baza kuduha umwanya tukavugana ariko uzikintu kiri ku tungo babirukankane babakora icyemezo cy'ababyeyi nirasaba imbabazi mu wakosheje leta niramuka ifasha icyemezo cyo gukuraho icyemezo cy'ababyeyi aba bana iyi bajyana ku ishuri bagaruri bageze mu rugo ikibazo rega gihari ikibazo gihari erega kuva mu gihe tujya kwinjira muri ibyo bintu ibigo bya leta n'ibifashwa na leta byari byageze ku rwego rwaho ikigo cy'ishuri 150 icyo nshaka kukubwira ugasanga headmaster yaremye inka yo kuzajya kama ari wo mushinga niba ari sare niba ari imodoka ngo y'ikigo igahora ari imodoka y'ikigo mugahora mwishyura amafaranga imodoka itagigurwa cyangwa uruzitiro uruzitiro rwo rwarwarakanishije urumva icyo nshaka kukubwira niki ibyo leta ko yarabihagaritse nibyo ariko ntabwo yahagaritse inshingano z'ababyeyi kubana dushatwa no kujya ku ishuri kuko ntizihagarara kugeza umwana avuye muri iryo shuri dukurikije uko umwana atahasa tukabaza tuti abana ntibaba barimo gusonza ibyo kurya utanga kuri revo yabyo ntibyaba ari bike ngo twige uko tubihinga mu gitondo hano hari umugabo twazindutse tuvugana hano mu kiganiro arambwira nawe urumva ari mu bafite resistance ka y'amafaranga ibigo bigenda bisaba ko ari ukubarenganya none ndamubwira nti niko urubatse ati ufite abana ati nibura mu rugo umwana ugereranije ukoresha amafaranga angahe kugira ngo umubonere ibyo kumutunga arambwira ati ni nk'ijana none 180 uhaye umwana ibyo kumutunga amezi atatu 185 umuhaye ibyo kumutunga amezi atatu kuki yo yakubanye menshi kandi uwo mu rugo uri kumukoresha 100,000 ku kwezi kumwe rero abantu nibatumva uko ubuzima buhagaze n'ibiciro biriho ku masoko bakagenda kuri resistance yo kuvuga ngo ndagira kundebera uyu munyamakuru wenda we yatanze ubutumwa bw'umuturage wa complainingaga sintekereza ko ari we nka nyirubwite ariko azambariza uyu muntu uti ibiciro ku isoko iwanyu namwe birabahenda nk'uko twe biduhenda igisubizo azaguha uzagihuze n'iki uzi ko ibigo by'abapadiri ibyo mwizanishije by'abihaye Imana bimwe mwizanishije ngo ni 80 baje bakabwira Menedike bati bimwagenye nibyo ariko twebwe uko turera abana bacu nibyo tubaha nibyo bakwiye ntabwo aya mafaranga azavamo ibintu rero biraba bibiri turasesa amasezerano y'imikoranire twe twishyuze nka prive turera abana kwa ntabwo turi hano kurangiza umuhango twigisha abana bariho kandi bariho kuri uru rwego umwana niba yaje iwacu akwiye kwishimira kuza kwiga kuko avuga ati noneho inzara ndayikiza ubwo ngiye ku ishuri iwacu nubwo baba bari bashonje ntabwo akwiye umwana kujya atekereza bavuga batejo muzajya kwiga aho gutekereza ukuntu agiye guhangana n'amasomo ngo atsinde atangira avuga ati ya nzara yo kwa padiri nonzavayo narapfuye uzi umwana iyo azinga ibikapu ari uko avuga ati mu mpeni igihe ati nzongera kurya ngarutse tugiye gupfa n'ubusanzwe ku ishuri abantu ntibahaga noneho ngeraho ibiciro byahenze ntibahaga ntibarya uko bashaka kumwe umwana mu rugo ashobora kubwira ababyeyi avuga ati ariko mwadutekeye nibura utu turyo ku ishuri ibyo bitekerezo ntubitanga ibyo baguhaye nabyo noneho wenda kuba atabihitamo byo ntacyo bitwaye ariko nibura ararya akagera ku kigero cyaho atahaze cyane ariko akagaragara akumva nibura igifu kirakora ntabwo bamara kurya ngo mu isaha imwe ngo yumve arasaba yangu bitewe n'uko bingana ingano y'ibiryo bamuhaye ingano hari aho ibigo bigeraho bigasigara bikora umuhango wo kugabura hano hari uwitwa Pasidia atari Koskovi ati nk'iyo basaba godiyo n'imipira bigura ngahe ngaho fata ibyo 3,000 ukube n'abana 2,000 ayo mafaranga arabarangahe ikintu harimo mese siza umwana godiyo nizo uwo mwana urakubujya gushaka kindi ucyujya gukuba nka umva ikibazo arimo bavuze godiyo n'imipira na uniformu bambara bakina yibagirwa ko nibava risedo kigali bajya gukina ka gitumba ntabwo minedika yateganyije imodoka barashaka kwa steri
Yego. Abo bana bagomba kujyana n'umuganga wo kureba aramutsaguye. Yego. Uwo mwana agomba kuza kubona amazi. Yo gukara yo kunywa. Uwo mwana agomba nayo gukara batashyeregura yabara. Eh, agomba kuza nibagera ikayonza kuba hari akarestora bateguye arye. Igikibazo afite. Abavuga yuko abana babo bavayo bameze nabi. Kubera yuko batabona ibyo kurya bibahagije. Leta ntago ikemera bwa buryo bwa kantine. Kantine ntabwo araho kurira. Ngo bo baguha ibyo babashije. Oya, kantine si ahantu ho kurira. Kantine kuko nge nibuka twiga mu bigo by'abapadiri. Badutegekaga inshuro umuntu atagomba kujya muri kantine n'ibyo atagomba kuharenza. Ububenyi bungana gutya gakantu utana. Oya, none barabiciye. Eh, bigeze kuzica kuko mu mayikore secondaire. Baraziciye icyasigaye ni nka butike icuruza isabune n'amavuta. Nama pH papier hygiénique. Cotex. Nabwo amafaranga abari kuri sosiyare. Umwana akaza ko baziciye koko. Umwana akaza akavuga ati nkeneye isabune. Bakayimugurira. Nono yagaruka ati nkeneye isabune ati ntabwo we nayo kugure mu cyumweru gishize. No kuri visite kumwe ababyeyi bajya gusura ntabwo yemere kujyana ibiryo. Ntabwo yemere gushyira abana ko byabateraga umutima muri rya shuri ry'abakobwa. Uyu manseri ngo yahoze igicumbi hano afite ishuri ngo arindwa mubi ariko mukagira abana b'abahanga uburerayo buri ishuri rya Nyagatare agerayo akabaza abakobwa muri sala ati mwumva muzasuka ibisuko bimeze bite nimugaruka mutore bati birebire by'amabara y'umuhondo bigera hariya ku birenge bakabyemeranya akandikira ababyeyi ati umwana wese usuka usanzwe asuka kuko bose siko basutse yego be ku ishuri twemeje ko bazamusuka ibisuko bigeraho ubwo nuvuga ntuzavuge ko utayafite kuko wahisemo ko asuka kuzi kuzabimukorera bose bazaze bafite ibyo bisuko byabihenda cyangwa bidahenda ntabwo mwasere bimureba abana babihisemo wajya kubona ukabona ikigo cyose gifite menshi zigera hasi ubwo abogoshe bo bahitamo ko bogosha ariko bagejeje hasi ibintu byose manseri bihora biringaniye ahubwo ati rero mubyeyi ni umwana aramwemere gushyiraho imisatsi udashoboye kuyimuha wakawe warayimubujije ukabimutoza akamenya ko iwabo batarabibona agakura ziko bidahara ubwo rero wabimuhaye komeza ubwo uwo mumansera utegeka ko bari gusuka ibyo bisuko agategeka ko abana bagomba kuryuza rero bari abantu ukuntu babasa neza ntabwo mansera wabimuzanaho harakubwira ati gusonza nicyo kintu cyonyine ntashobora gukora uyu munsi ndatanga konje abana nibadahaga nibataba badafite amanota utamuzazana ibyo kurya tatanga konje baryame ni burushonje aryamye aripfumbata hasi nshaka kubwira umwana ngo fata imibare mu ndabisye yaje cyo nemera inzego n'ubuyobozi n'ababyeyi ducunge abarimu bashobora abadirekteri biba ariko urimo gushaka gufasha abana bacu twivuze induru nicyo cyonyine yitwa Dusabimana Venuste Atiskovi atumwaramutse neza mu mugiye ati yewe abana bacu barya nabi pe babazwa n'ukuntu baza benda gupfa kandi ubwo bamubwiye ngo yongereho ibihumbi 20 induru yavuga ego naribuyaza ngo bamwibye hari waduhamagaye mu gitondo arabwira ngo bamwongereye ngo ibihumbi 5 uramwibuka bine ngo bamwongereye ibihumbi 4 ababyeyi nibatemera gukorana n'abarezi ibigo by'amashuri bibarerera abana yewe icyo nemera ku nyungu z'umwana mwembi muhagarariye dore gitera kwiye guhagara akajya babwira ati minirivayo twayikoresha ibishanzwe amafaranga mwaturengerejeho dore yongeye mu byo tutagiraga tarasa nibi rero ngibi turabibandikiye mwese mufate kopi nimugera mu rugo mubaza abana banyu ABCD byarakozwe nimusanga atari byo inama y'ubutaha muzemeze ko mutongera kuyatanga ko ntacyamariye abana habeho iyo accountability no gukurikirana kugenzura kureba ko bimwe amafaranga mwatanze mureba niba ari gukora ibyo mwakoze ariyo bango atanze amafaranga kugabura umwana ahubwo si ubwo tudatanza y'umwana ubonye nibora aba ntibakwiye kutwiba ariko akwiba nibura umwana agahaga namuri kuwo mujura kanyiba uwibasa atari bugabura umwana wanjye we ko nturana nawe ati ministeri y'uburezi igira Museveni babwiye ko abantu bari kurya ruswa bavuga ati ese iyo bayiriye bembesti sa bashora imari bakayazana hano ntabwo ati mumenyere uyasohokana gusura niwe reka dushimire abari baduteze amatwi kuva mu gitondo kugera aya masaha reka abaduhaye ibitekerezo n'abaduhamagaye mwese mwakoze siko wakoze kuza no kuduhereza ibitekerezo ntabwo ntagize niko nkumuye nikoza hepfo Jonathan nikoza hino.